Of course ni saa 10:45 turi muri cya gipango twari turimo mu minsi igiye itandukanye twahize umusore byaranze murabyibuka ikiganiro twaganire n'umukobwa undi ruhande yavuze byinshi byo itandukanye uyu mukobwa byaje kuba ngombwa yuko kwihangana mu mutima we byanga azagufatwa n'umuvudu kwa maraso toko muri ino minsi yaravuye no kwa muganga niyo mpamvu twakererewe ariko uno munsi namusabye kwikanuma agatuza niyo mpamvu turi hano aya masaha y'umugoroba kugira ngo tuzamenye cyangwa tumenye ukuri n'ukuye ku byavuzwe ese umuhungu aratangaza iki nyuma nagerageje guhamagara umutipe yanutse bitutsi byinshi nta vugira kuri mikoro za Kigali 150 ndetse n'umukobwa reka anatubwire mu ncamake nyuma cyagihe ariko reka tubanze twibwo ngo polisane it's okay bien ibintu maze sinzi ko nakubwira ko maze kubimenyera ni nk'ibintu maze kumenyera kobera ko nyine ubwo nawe urabyumva wese urabyibagiwe akakanya wari usanzwe se urwara wenda mutima cyangwa kubaje mu vuto kwa maraso kuryo bira byakubayeho byabisanzwe kubaho aya ntawo nagiraga ariko hari igihura n'ibintu bikagutungura bimeze nk'aho ari bwo bwa mbere bikaba ngombwa ko ugira n'ikibazo muri wowe utaruteganye utateganya agashyangwa se utari witeguye muri wowe niyo mpamvu byabayeho ariko nabirenze mana uramu type se nyuma wende uvuye kwa muganga ugeze wongera kumuhamagara ngo musabe ko mwabonana mukemura ikibazo byageze ko cyana ramuhamagaye ndamuhamagara aramfata aramira ngo kuki wanteje amantu n'iki n'iki ndamubwira niko byari kumera kobera ko warambeshye sha nyine tuanyiryaho ariko niyo mpamvu nanongeye kuguhamagara kugira ngo tongere tugaruke
tungire turiye ko twamubona nyine sezeranya buri munsi abakunzi ba Kigali 500 uko naze gusenya ngutazanze gusenyuka nyene kumenya ukuri kuri hehe mutipe yabyeme mu kiganiro twakoze ku muhamaga ku telefone ko yanywere nzoga yamwe banasange bakoze n'ibiki byose ariko none shaka umutipe kumubona amaso ku maso mukomeze mukore subscribe like share ndetse na comment ndise akamana ndacyari kumwe no mu cameraman mwiza cyane Deni turi hano turamutegereje ngewe nzi neza ko ntaza kwava umutipe namubonye gusa amakuru dufite mukanya nari muha hari umukobwa tumuha yaramuhamagara avuga ko aje kumusura amubwira ko yarageze sonatibe kuva sonatibe ugira hano ni minota mike yego mutwemerere abakunzi ba Kigali 500 icyo tugiye gukora tugiye kuva muri runo rupangu tumutegerejemo tujye hanze buri kimwe cyose muraza kukibona ese biraza kugira gute gusa mushiki wanjye musabe kutaza kongera kumera nkuko witweje ubundi kuko nanjye ntago byambere byiza nzi neza ko na nyuma yaho itagenze neza ku bantu bari mu gipangu dore ko n'ubu ngubu nabanje gusaba uburenganzira ngo mpaze kuko nabateje ibibazo mu gipangu turagerageza kadusoke hanyuma dutegereze umutipe tuze kureba uko bimeze sister nameje kugusaba kuza kwitwara neza yego turagerageza kwihangana nubwo turimo turakoresha itara nyine burije mwihanganire amashusho ariko twebwe tugiye turaza no gusa nk'abantu bakuraho itara cameraman nataza kumubona neza ko twizeye kamera yacu turaza kugerageza turi cyane ariko nziko namaje kumenya umutipe warewe ariko nanjye namusabye ko tubona narambwiye ati zagitumaza ndabizi basanga hari gatumwa yakuntumyeho nziko wampamagaye reka dukurikire ibindi bya gukurikira ibi ngibi bya kinyo gukora no kuvumbura cyoza akazi ikintu cyambye namakuru yego reka dukomeze tubereke uko bigiye gukurikira ibi of course ni ikigali 500 akunzi ba Kigali 500 ndani ndagusaba gukuraho itara kugira ngo kuko umutipe nzi neza ko agiye kutugeraho muri rusange ariko muri ka kazi tuba dukora sister banyegereye muri rusange ndani ndagusa ndagira ngo wenda wereka abantu badukurikiye ahantu turi muri rusange twitsimbye sister ibintu nkoresha ziko bagira ngo barankodesheje Police ana nyine niko ibintu biba bimeze. Hari umuntu dusinyaye ngari maramanuka ngo twavane twekure uko bimeze cyo ngusaba no kutamvugiramo. Yego. Gusa ndashaka ngiye kumenya kuri nta n'ikintu kimagarikije hano. Ubwo ibyanga nibikunda shauri yako. Siko bimeze? Dani twagiye dure twitsimbya nga turiye. Turi mu makwe ajya atandukanye ariko hano ariko no muri karitsiye zanyu tu. Yego. Ari muri karitsiye zanyu. Yego. Kiranguri ari kumanuka nguri ya hep. Hari ya hari ya ruguru nguri ya hari ya ruguru. Nimo ndabona abantu benshi bajya batandukana. Yego. Yego nguri ya hari ya hari. Nge ndaza kuko ntago nshaka kujyayo. Yego. Ko twebwe n'ubundi turi hano turamutegereje tugomba kureba uko biza kumera hanyuma ndagusa kwitwara neza kuko twebwe nago duhubuka mu muvumburo wacu mu gusenya inkuta zaje gusinyika bakunzi ba Kigali 500 ndabona nuri uri impande ya moto yego uri ya uri kuri kiosk ya nguri ya hageze turi ahantu turi ngare butubone tubone turasaba turasaba abantu musaza niga meze utaji kamera mayi no cyane ta nenza ko mu kutera ni mukunyuva neza bava ji what's up salam Ino na amahoro. Amahoro. Ndakubona umusaza. Ndebe uneye. Eh? Ekombi ni wowe wambene. Babarira. Babarira. Ah, ndakwinyiza babarira. Twarangiye. Umuntu uramuze. Turangiye mereza amafaranga. Cyane tera cameraman. Mereza amafaranga yanjye gira vuba. Gahonde. Gahonde. Umva nacyo. Umva nacyo n'ukuvugana ma. Nacyo twavugana. Wakunze bacu nawe. Amafaranga yanjye zisa. Mama Frank yanjye tukava mu muhanda tukabirangiriza mu imbere. Nibyo turangiza mu imbere se kuki utambwiye ibyo ngibyo kuva kera hose.
Nesa bivuze utumva nyine yakumenya kuvuga ngo amafaranga yarampaye wako nawe wimbaza byinshi ari kugusubiza amanyo yuko nononomera ngiye ndumugabo ngiye bugizemo amafaranga ngiye nanyine cyo aratuganire nawe mwana waje kwihora reka reka no ngiye nibarize waje kwihora ku mugore wakoreye eh ngiye umugore wange yaje kunchinyo ariko sura mubita wowe akunze batige 500 uno mugabo mwamwibutse neza yaraje mu tumwa bw'akazi agarutse abona ama video mugura muci inyuma bamufatiye kuburirwa wa mutipe wa undi muzi none dere ko bimeze nge nasanze umugore agurishije ibintu byose nge njya kwigira nk'umuntu w'umugabo murano uyu mukobwa nawe arankunda nkunze rero amafaranga miri gutwara amafaranga yange gureste ariko reka sobanura abanyamakuru iyo bavuye ajanga kutureba none se uragira ngo mvuge ibyo nawe aratwishe ariko nziko Imamvu nabihishe ngiye waramamaganye kako waje nawo mu rugo nawomba kuko ndewe nsanzwe nanakoze wowe sibyo uyu mubebi rero yarankunze aravuga ati uri umusore mwiza yeye nagukunze ngiye avuga ati wankunze mukubita umushinga amafaranga amafaranga twara yasanye yamaye miliyoni 6 wowe ugize umbwira ko ari amafaranga turi kurya mwe mwazi mwaje kugira ngo umuhungu nankubite Naje kujya ngo umuntu ankubite. Icyo dukeneye nabakunzi ba Kigali magana. Narangiza kaguhemukira. Imbwa gusa rube. Na muno mugabe witwe. Tugenda. Urampa amafaranga cyane nawe. Imbwa narakugiye. Injije gusa. Wowe wangiye hejuru. Nakugiye hejuru. Nose wankunze ujya kuma amafaranga nanakugiye hejuru ngewe. Ese ukura nabishoboye ubonye. Urampa amafaranga cyane. Wakunze iki kuri we? Nta kintu nakunze kuri we. Nose wampa amafaranga nacyo wakunze. Amafaranga yanjye. Ngo amafaranga se nyakure he? Inebe ahubwo aranayibwiraga nge inebe nayiguze kujya nyicaremo abatonyi batubwiye ngo niwe waguze ngo yicaremo mwakantu
Of course njye nkwa kantu iyo ngeze mu rugo mvuye mu kazi. Sibyo. Ako dusangize muri make mwabonanye gute byagenze bite. Yo mu bebe yavuye mu cyara yagurishije isambu. Urabyumva? Amaze kugera I Kigali nagiye hano. Oya, buretse nkusobanura ariko abanyamakuru bageze reka tuvuge ukuri. Hanyuma nyine vuga ukuri. Kandi naye amafaranga uri gukundihisha baraza gusanga je nta kibazo ufite na narengana sibyo kuri niko dukeneye hanyuma ibindi tuzabari inzego zibishinzwe nge ikintu cyambere ndibu amakosa ngo si ngushye nago yemereye ko yafite ntago abibemereye none se nge nge kwari ifaranga narariye musaza nge nago nako bakunzi bacu mwandike muri koma narwo nenzika rwo kimwe ngo ni sancho sancho Mwe mu ba design ufite duka rekomeye. Ba mbere sa shop Nyamirambo. Erega nta ni so ni muyande. Mwe amafaranga abandi se nge uyu nguyu ari nshinza amafaranga. Muyande. Twara yasangiye ariko niga. Yasangiye. Nta ni so ni. Kuko ngewe uyu mu baby sibyo uyu mu baby nge twahuriye ahantu najye kwifatira ka tubwiza ukuri mwa twahuriye mu kabari nge fite agahinda k'umugore wanjye wari unciye inyuma afite inda uyu mwana wanjye bakunzi bacu muravye mbonara nkunda yishimira uko meze demarche yanjye nyine mvaze ukora iki ndambwanda umucuruzi nkorera inyamirambo iduka ryeze ni kwa supreme shop anyaka nimero ndayimuha turateretana mukumara gahinda yagiye mu cyaragurisha sambara yizana ati dere miliyoni 3 ugenda ukore Je umbibi nago nago nakwishimiye wallahi n'izina ry'Imana. Ngize uko nicyo dodukira. Nigize mwishimira. Yo mwishimira twa tukiri kumwe. Impamvu nabikubwiye je wa my note nge ni ginote. Bakunze batige magana 5 ukuri. Narazirira. Ikigano cyarekeye uko twamenye ukuri. Ntabwo mwishimiye wishimiye. Ntabwo namwishimiye. Kuko yo mwishimira twa tukiri kumwe. Abagabo nkamwe kuki bingi mu bikora ibintu byo guhemuka moyo mu cyo gukinisha mese umutima w'umuntu n'urukundo warakunzwe ukagirirwa n'ikize none se wonsura waje usanga bimeze bite nago wasanzwe umugore yanciye inyuma none se baraduhuruje ariko turagesanga eh none se ngewe kuba narabashije kwihorera cyangwa inshimisha na makosa ibyo bizimutanze icyane kuko nge nago umukobwa nge n'igi namara kubona kintu kiganiye none mwatanukanye ari gutwikira arabyakira sinabyakire ngewe ubuse sindi muri geto Inebe sinayiguriwe n'uyu mukobwa mu biceri yamaye kugira ngo nicaye mu byuranwe na byera abantu reka tubaze sister kubyo wumvise umbishiki ari jambo wambye cyaje mu kiganiro ngo aramusa kwemereye kumwenya mugakundana ngo nta kibazo n'amafaranga niyo yareka icyo mubwiye n'icyo urenza akubwiye ko atanyishimiye Nkora iki? Nkorikize. Amafaranga urarekura. Sinzi ko byo byapfa gukunda. Arakurikira iki? Apfa kuba byemera kandi mwabifashe kabyemera. Tuzagera kure. Akiri kwa muganga ejo bundi tuzana hano waramusuye ko aragiye. Nyina nabo nubwo namenye ko agiye muri koma. Ako byabire hano baratashira menye byaba. Nge narabimenye ahubwo abantu bafunguye kino gipangu bakaza kwerekana iwanje. Niwe babanteje ndagira ngo garagaze geto y'umugabo asigaye abamo nyuma yo kwa afite umugore we bagatandukanya mucinyima namwe wa Big Sasu amujyanye kuburira bw'abandi bari nyese buri mugabo avuye mu cyumba bw'akazi asanga rwahanye nk'uyo twarabunze biranga n'umugabo avuye mu kiganiro none ni kanze nanone ari we tuhasanze urimo kubaka irihe zina muri ibi byose nge izina ndimo kubaka Nuko ngomba kubwira abantu bose yuko batagomba guca inyuma abagabo babo. Kuko nge banciye inyuma biba ngombwa ko nanjye mpemuka. Narahemutse. Ariko ngewe uyu mubebe ngewe nungutse iki? Ubanjye icyo nta kintu nungutse. Ngewe wa marinote mfite agahinda k'umugore wanjye n'urugo rwanjye ntaye. Biba ngombwa ko nanjye nguhemukira. Intebe nicaye mu ntebe wayiguze sisi. Urumva birangiriye aho. Oya ukuye kumbabara kuko nanjye narababariye none se mbigenze urabona afite iki ngewe urabona afite iki naguhereza naguha iki se mfite iki ngewe mfite iki ubu ngubu naguha wabyemereye abantu bose ibintu bizakemuka gute se ko amafaranga yama na contract twasinye cyangwa ngo amasezerano ko yama nuko wambwira ati fata nkwe sote iyo ariko nanjye namuguriye akantu kandi mwereka mu mafaranga yampaye twasangiyemo Nzuko mwiyunze wabyemera? Ya nago namwemera. Ndugose nago namwemera.
Ati oya rwose nago namwemera turi rwose. Nago namwemera. Sister. Ngiye mu sister nago namukurikiye ikindi kintu. Sibyo. Rero ibintu byo kuza mumfata mu jade mu mpira wanye mwa uciye mwanize anije abanyama. Akoreye igisambo cyara amafaranga. Yese narindi igisambo nari amafaranga y'abandi. Ngiye wa yanye nago bayari umugore akajya kwaryama no n'undi mugabo. Use sindi muri gato inzu yanye n'uyireba. None se kwa narare amafaranga y'um baby sibyo. Sestagira ngo nge nakita kuko ibyanye nabishoje. Abadukurikiye ubira ngewe ni kimwe namwe se ngewe nitwa Supreme Shop bya Ruhanga Charles. Change. Supreme Shop. Supreme Shop. Change bya Ruhanga Charles. Ruhanga Charles. Bangumise amazina. Ati niga rero bakunze ko nitwa Manzi Musaza. Kubeshye ko nitwa Manzi. Ino turazima ndazirya ariko ndashaka kubwira abanyamakuru I'm sorry for that. Ngiye byo nakoze nago nabikoze kubera ko nari mbifitiye umutima mubi nabikoze kubera ko kubwinda nari mfite cyakubwa umujinya nafite ninda yabinte. Warakoze nyine. Kuba dukoze ibi ngitu kazana na kamera wawe cyo twarakomeza tukwinjira mu buzima byo commentary. Ngiye mwarame mukiye cyane. Kubera iki? Ngiye mwarame mumbaze tukabihure twahura irya nk'amaniga tukabisoza hanyuma tukigendera. Sibyo? Tuki twahura irya tukabirangiza. Ariko umubeba mfashe mu ijosi o kameramani bose abantu bose barabibona ko kuri Kigali TV Kigali 250 bose umubebe yamfashe mu ijosi uri muri mvuze ko uri kwivuga ibi oya ari kwanesheje agaciro nka uri kwivuga ibi guhangaha nsibije wanesheje agaciro asiye amamariza drip namba yoragireba drip namba yoragireba muyawe se ntabwo uri kwikumfata mu ijosi baby wamaye bice nanyi nagukoreye gahunda igaragara n'umwana n'umukobwa arakigo sinakwemeje narakwemeje nyine sister ngira ngo wenda dushobora gusoreza hano ikiganiro twakoraga ukazareba iby'ukurikize by'abamategeko byaba n'iki yabyemeye kuri mikoro zacu no kuri kamera yacu ya Kigali 250 Sancho reka tugushimire basi mana ngiyewe ikintu kimbabaje urakize cyambere kimbabaje drip yanjye yafata mu injosi kwanza gereka nkureka umva reka aya mafaranga uvuga wakuza drip sureba sehera ku kirenge urebe reba drip nambaye nk'umusaza uya mubeba mfate mu injosi ajye kumfima kwanza giye magurikira mu gipangu uzaje no kubwira abayobozi yuko niba wumva bikwabaje uzaje kurega abayobozi ko nakwambuye ariko azaje kubereza abayobozi akundi ukiri bya wenda kwakira ukomeze cyinda komeye n'ose ntago wamaye bicira nka kurira Nisizi ko byarangiranye gutya. Twayasangiye se ahubwo sokera igipangu. Ngiye sokera igipangu. Umva mbabaruto. Nibo babaye uzaje kuneza abantu. Cyo dukene na makuru twe tugomba gukora akazi. Buri kimwe cyo twa. Sibyo. Ngiye ndashaka no kwikwama. Byihorere. Urajya hese. Nese urayirara? No. Urajya mu siko. Ibyo byihorere. Ah no. Nyi bushize uyu muntu yagiye muri koma kubera pressure y'amaraso. Sibyo. Yagiye muri pressure. Sokera igipangu uzajye kune uzajye guhamagara abayobozi niba wowe ubona ko nagize sasa ibyiza twakigenda twahana amahoro wenda akazi mu buyobozi cyo twadukeneye n'ukuri kumenya ko ibyo yatubwiye waduhamagariye nibyo ese byagenze byarangire gute ikigaragara cyo yemeye bikimwe cyose kandi amafaranga y'amananga mwajyanye niko apfa kuba yabyemeye kuri kamera na mikro zanyu icyo nicyo cyambere kunzi bacu nago bisora yaba sanje ngiye bicene nabiriye musaza ariko nabiri baby nange yamaye umwanya nyiho umwanya sibyo kandi nange nari imbizi agahenda nagize urawa rakabonye narabibonye nabakwibwa n'umugore nyuma umugore w'inkunda akajya kuryama n'undi mugabo anga aka kanya ko muna yakwitaza umuryango ngiye nama inzira naceho nacama inzira umva chau soke uzajye kundega mu bayobozi n'abyara kwabaje sibyo ariko ureke kuneza abantu so ubushize wagiye waguye hano ko maracyaterata nago tugiteta gisina nakwemera ntabwo ubundi subwiwe n'iki kongye nakwemera umuntu umwe akunyemera agiye kuma ibicero tanyemera imbwa gufisa irya amafaranga agiye kuma ibicero tanyemera ubwo se urumva zanye uzongera kubona undi uzarya ndi sharif uyu mugi nago birangiriye aho ndi sharif uyu nago birangiriye aho supreme show nta kibazo so nacyo nago birangiriye aho ngaho nago birangiriye ntago birangiriye guterures mane twigendera ariko ntago bira mane ntago bira aso mane ntago birangiriye ko tumukubita hasi mwana oya ukunzi bacu soki
Ako mwari mutwara nk'igisamo ku mafaranga mwari. Shani wakoze naribimo murakoze kuneza ese ifungira na cameraman wanje naza kumufungira ese ko mwaneje bebe mwanyankore iki sister ngo sister wacu kuri abirangiye sibyo byiza kuba twakugira inama n'abantu badukurikiye bimenye ko bitarangiriye aho ngaho naribi mwakoze dusubikira ahangaha niko wabigombye kumera ngiwe na soreza nubabwiye mukomeze mudukurikiye kuri Kigali 500 ukanda subscribe like share ndetse na comment nitwa isaka manager kuri kamera ni kumwe na Deni cyangwa umwite Dani umuvumbuzi yonyabi naravumbura kuko duhana byinshi bye bitandukanye mwabonye byinshi na numugo turacyari muri ka kazi nako dukeneye abavandi bavanga nkwe hari nomero herwa 95 yitwa nikireho kuri WhatsApp cyangwa wezeho ubutumwa abugufi cyangwa duhamagara byinshi n'ibyinshi bigiye bitandukanye reka tukuragize uwiteka nuko natwatangiriye dusoreje ahangaha abakobwa mwe mabahungu mwe maragenda gake kuko ibyo Kigali naherezo bigira stay in touch.